Nyuma rero twari tumaze kuganira n'umubyeyi wa Maneri. Maneri turi kumwe rero yitwa Eric, mwakomeje kumva bavuga Eric. Yes, Eric bites. Ni byiza cyane, ndashima Imana Ni amahoro. cyane pe. Ubushize twasezeranye ko uzatugeza gusura mama. Turi kumwe Ndabyibuka. nawe, tumaze kuganira nawe. Hanyuma ni ukuri ni inkuru birenze ibyo Wabyumviye umuntu nyine. yagira. Tugiye kuvugana rero nkawe, noneho wabanye na mama imyaka 14, harimo iyawe y'ubutoya, wari ukiri mutoya byanga bikunze. Kuri ubu ngubu umuntu udukurikiye muri aka kanya, wamusangiza ubuzima wabayemo ufasha mama, yabitubwiye akomeza kugaragaza ko ari we wagiye ubana nawe, byari bimeze gute? Hari ibyo we yabonaga, nibyo nawe ubwawe situation yari arimo, mama ku ruhande rwawe byari bihagaze gute? Byari biteye gute? Murakoze nk'uko yabibabwiye, ndi umwana we wa bucura, hanyuma ndi n'uwa kabiri konyine, twafite turi abana babiri nk'uko yabibabwiye. Rero ubuzima bw'uburwayi bwa mama bwo wenda nibwo tugiye kwibandaho cyane nyine kuganira, byinshi wenda yabibabwiye wenda ku ruhande rwanjye nibwo ngiye gusobanura. Ariko mu burwayi bwa mama navuga byatangiye njyewe ndi kurangiza secondaire, nubwo atagiye byatangiye ecography na mbere nyiri muri troncome yajyaga arwara akayigendana akagenda n'umutaka akagenda ikintu yishinkije ko ya maguru nyine nibwo yatumye bamutangira aribwa mu ngingo zose, niko byari bimeze koko, agenda bisindagirana akora imirimo ye ya buri munsi kugeza ubwo nyine byiba byinshi. Rero aho nkonsidera njyewe presence yanjye yatangiye kuboneka ubwo hose nyine nabaga nyine muri interna, ariko aho njye byangezeho cyane ni aho nari kurangiza secondaire, nibwo nuno byatangiye nari ntangiye kuba mukuru. Icyo ni kimwe, ikindi ntangiye guhibina agaciro bwa burwayi yajyaga agira ntahari nkatangira kubibona, kuko ndibuka ko nayo hajyaga amagera muri rugo muri vacances bakansobanurira uburyo hari igihe yageraga no kwambara igitenge bikamunanira, grand frère akamutamika, grand frère akamwambika, ibyo byose nagiye babimubwira naje. Ubwo nari umwana nkumva ko grand frère biramureba sometimes simbyiteho cyane. Byumva gutyo, noneho ntangiye kuba mukundi ntangiye kubibona, numva rivuye mu buzima bw'umuntu interne, ntangiye kujya mu rugo nagomba kwitegura situation yo kuyibamo. Rero icyo gihe rero nibwo byatangiye kuba birebire, nibwo atangiye no kwicara hasi, nibwo wa mwana wa grand frère yahoze avuga yavukaga avuka ari mu biganza bya mama, mama ni wowe we mama we ni wowe murize, amurirana ubwo burwayi atabasha kumuha amata kumwitaho, ibyo yicaye yicaye hahandi nkuko ahangaha mwabibonye. Byari ibintu nyine biremereye n'ubu buzima tubanamo. Ubwo mwana rero icyo gihe ndi mu rugo muri vacances nako ndangije secondaire, uwo mwana ubwo nyine akaba ari nyina mutumurera, nimba grand frère nyine agize arashaka nabyo babwiye, ubwo umwana kumukarabya kumwitaho nkabifatanya na mama nyine, ubwo ndi mu rugo nari nagiye kuri kaminuza. Ntangiye kaminuza, rero nagiye muri kaminuza ya privé, n'ubu nigaga hano hafi muri Nirak, turaturanye nabanaga ari kure, nkomeza kuba hafi ubuzima bwanjye kuko nabaga njye mu rugo ntaga mu rugo. Mama rero nyine byari ngombwa kumwitaho, byakomeye ubwo icyo gihe grand frère gihari tukabifatanya n'iki yakuye ubukwe bwe tujyamo mama tatashye, ni ibintu donc ibihe bibi bya mama birimo n'ubukwe bwa grand frère bwabashe kuba buri ku mutwe wanjye njyenyine, mama atabasha kubutaha kuko twamukingirana agasigarana umwanya tukajya mu birori tukagera guteka agahagarirwa na tante mu grand soeur we. Byari ibintu nyine bishye kuri mama kuza kuba mu bukwe bwabaye bw'umuhungu we w'imfura, nanjye umunsi ndabitekereza nabaye umubyeyi umaze kumva uburemere bwabyo, n'ibikomere nyine byiyongeraga kuri bwa burwayi yari afite bibana nabyo. Ubwo natangiye kugira observation n'uyu muntu mukuru nkajya mbiviva none yeye ubundi bya bintu burya bimaje kuba serious kuri ino level, bibana nabyo. Icyumba nararagamo rero giteganye na mama aryama muri salon, icyumba cyanjye giteganye idirishya ryacyo giteganye na mama aba aryama. Naramusuivaga kuko urumva ko nabaga ndi mu rugo kenshi, imibabaro ye kenshi hari igihe byabaga nijoro akarara ijoro ryose agahinda bucya ataka. Mama yagize umubabaro w'umubiri ndabibona, yagusobanura uburyo arwaye igisebe, wenda uyu munsi hari inkovu, niyo mahirwe tutashima Imana, havagamo inyo, baraza kwibona mu baraza mubabaro. kwibona, hazagamo inyo hakazimo ibyo, iyo misonga y'iryo joro ryose ndayizi, ndi kumwe na mama mu nzu twenyine. Uko gutaka kubyuka nkaza nkamusengera nkamuganiriza ati mwana wanjye wongere ryo kuryama na kundi bikananira gusinzira, nkongera nkaza nkicara nuko ahinda bucye nicaye mu ntebe ndi kumureba, uwo mubona narawubonye handi ataka ukabura ikintu umubwira cyangwa umumarira, juste mukarira mwese
ibyo bintu byagiye bibaho mu buryo bitandukanye n'ubuzima ntagiye nkurikirana ntangiye gukura mu gakeye bana nabyo rero mfatanya no kwiga kwiga niga muri privé nishakira minerivari gushaka ubuzima amafaranga n'iki n'iki n'uburwayi byari ibintu biremereye cyane nagize umugisha nk'uko wenda abantu bahanzi tujye tubivuga nari mfite fiancé twiganye muri secondaire nawe amba hafi mu buryo bwo kubaza mama twagiye mu bitaro kawusigaraho kamfasha nagiye gushaka amafaranga akaba ariyo tugasimbura nawe yigaga muri kiye njyewe niga muri nyirak ariko tugafatanya ubwo buzima ari inshuti yanjye kugeza ubwo inshuti ya mama nyine aba nk'umukobwa wacu gutyo ikibiri sadi bigiye bibishye rero wenda ngeze nihute ku rupfu rwa grand frère cyane cyane byabaye nk'ibintu urupfu rwe rwaradutunguye nyine ko yababwiye ku managing situation yo byarangoye pe gusa shimiye imana ko yagiye inshyiriraho abavandimwe ndabona abantu b'inshuti bakemera kumira abavandimwe kugira ngo babashe kunkavaringa kumfasha no kwiretera no kugira gute guhuza mama amarangamutima ya mama upfushije imfura ye nkayihuza na process zo gutegura kiriyo no gushyingura n'ibiki byose azimaneri niga mu kabiri se kaminuza nyishakira ubuzima nta kintu ubuzima bwanjye bwa secondaire meze nk'umutesi bose nazaga byose barabikoze nta kintu cyabaga kindeba umwana muto mu rugo none ngize imisengere responsabilité ku buryo bwihuse kandi bukubitanye cyane n'ibibazo biremereye gutyo mpangana nyine nabyo kwifatanya n'ishuri n'umurimo w'Imana n'iki byose ariko nyine mbibamo bishima Imana cyane nyine ko yabimfashije bigakunda gushyingura grand frère byabaye process anigoye ariko birakunda birarangira subiye inyuma gato Imana yagize neza ntabwo wenda ngaruka mu byo umuntu avuze cyane ko abisobanuye ariko kuvuga kuriya mwana wavukiye mu rugo izira nzozi grand frère yagize ndakunze Imana cyane ko no mu bigeragezo nyine duhura nabyo harimo n'inyoroshyishyiramo kugira ngo tubashe kumva ko ihafi yacu malgré ayo marira turimo kurira ariko biri kose Imana iragaragaza ko turi kumwe ari nayo magambo ajya mfasha gufashisha mama nuburi kubabara nuburi mu kurira nyamara buriya Imana irahari nyamara buriya ntago uri wo gupfuye umunsi cyangwa ejo kuko muri wowe ndiko no mugambi Imana ukomeye cyane ntayi nasobanukirwa ndabaha urugero rukomeye cyane mu mugambi w'Imana n'abanyumva babyumve mbiha agaciro mu mugambi w'Imana kuri mama reka ngire kwavuyemo diplome yanjye ya kaminuza n'ubundi buhamya nanjye mfite ku rwego rwa mama n'urumva narize ndi gushaka minerivari ndangiza umwaka wa mbere mvuga nti uko biri kose umwaka wa mbere nurangira ndaba nkuyeho urwego rwa A2 rwa secondaire wasi narungiza kandi kantu gato kiyongereyeho wenda nzashaka ubuzima bizakunda bigezeho ya mirimo nirirwa n'umushaka nyine birahagara byari birako bidafatika urabyumva ariko ndashimira Imana ku umurimo wose umuntu akora n'Imana Imana irakurekonesa Imana ibitaho nabaye dirije akorari kuva natangira secondaire nagiye mba mu makorari menshi akomeye nka umuyobozi ibyo bintu byose Imana iradraininga iramfasha kugira ngo mbiyumo neza nza kubikora no muri kaminuza mu muyobozi akorari twa Winning Voice bigaga ni sepu iswar iyo kwa nayiboneyeho umugisha ukomeye reka nabashimire bamwe namwe bakurikira kino kiganiro bivuye ku mutima ndabashimira byageze aho ndangije umwaka wa mbere urumva nagiye nariyakire ko ngiye kuko guhagarika amasomo birangire ndetse sipande birangire ariko ndakubwiye ngo natangiye umwaka wa kabiri meze nk'umuntu uzifite igisasu kazi karahagaze gusa nshaka amafaranga ngira imana mu ngisho uko na amafaranga ya inscription umwaka wose wa kabiri nawize ntarawishyuye nkakora ikizami bakagica mama arabizi nabaga hano umwaka kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa cumi exami zose nagiye nkora baraziceka kuko nta minerivari natanze iki cyo kijya gitsi ku mutima wanjye kubera ko ubuzima uyu munsi simanira abayeho bushingiye cyane kuri diplome nakuye muri Mirac wenda si ntabwo nagamije gutanga ubuhamya bwanjye bwite ariko impamvu muri kubivuga ni kubihuza n'ahantu bifite linkage n'uburwayi bwa mama ndi kuyoboye korari byageze igihe ikizami cya nyuma umwaka urangiye baciye hari wari sekretari wa korari nari dirijura byumva aza kubona banciriye egzame kwa uri umuntu utuye kuri meta abona baciye egzame yanjye ari keeping mind aranyihorera next time yongeye kubona banciriye ngira amajwi kumenyera bwari ubuzima bwanjye busanzwe numva ntabwo nzi ibyiringiro nifite ibyo aribyo ni ukuri sinange iyo nsubije amaso inyuma nibaza imbaraga zanteraga ngo bacike ikizami uyu munsi ejo nkongera nkajya kwigira ikindi ndishuwa ko ntari nishyura kandi nishuwa kuri bwongera bakagica
kandi utazi ko hari naha ya mafaranga ariko nari haho oye ya naboneka se ubwo ngakura ngeze mu kwezi kwa 10 15,000 ngo nakwizirenye ko mpitanye ngo nati once nkahita nishyura umwaka wose nkabasha kugira sinzi aho imbaraga zavuye nkabasha gukora ibyo bizana mama ni waruzuma wa wange nawe mama bimuteye ntimba bati kuki imana uri kungerageza na n'umwana wange kwamugeregereza maso yange niwa tawundi muntu wa muhonera mirivare ntayo nabona ngiye ubwange ndabigenza gute rero icyo nshimi imana ubwo nari mvugize ko ari umusekretari wakora ryacu twa Cordino ndamushimira nawe cyane imana imumugisha abona bace examen yange inshuro ya kabiri ageze aho biramurenga ati ntabwo byumvikana Remy Eric n'umuntu usanzwe uganira ntabwo namutinya kumwagusesinga kugira ngo mbashe kuganira nawe aravuga ati reka musange numve ko bimeze just tuganire ariko bona biri bugore umukobwa n'umuhungu kuganira ibintu nk'ibyo byose n'ibigoye ku rundi ruhande kandi nawe yagoye umutima nawe yagoye umutima ntihagazi ikijya mbere aramanza ubwo ari introducing ambwe na buzima bwe ambwira uko ayo ambwira iki just kugira ngo mbe open mbashe kumuganiriza abirangiza nyine aganisha kuko se ko ushize abaci examen undi waci examen cyagenze twa turi ku ishuri rwose ahantu turi twenyine okay yambiri ope yagize gute okay nayo ndamwere mihera hasi musobanurira uburyo natangiye nshakisha ubuzima nshakisha minerivare ari ni initiative nafashe mani kuri kose mushire wanjye yagiye kwiga kuri kaminuza wenda siyo pressure nagize ako numva nayo numvaga nta buzima nzagira nize mate physique mate physique kubona bino diplome ya passable nta one kujya kwipresenta mu mwakazi kumva biri kunci intege none nta ngo nabonye bourse basi ngo nyine ko impamvu nabwo nabuze bourse nabyo byumve ubuzima bwanjye bwo kurangiza secondaire bwarabishye cyane kuri burwayi bwa mama hari ukuntu ngiye mu buzima nteye ibintu bitagenda neza ngwana nabyo cyane muri nki kugira ngo ndebe ko byajye ku murongo mu gihe mfite icyo focusing biragoye cyane kugira ngo ubone ku ndrande meze neza bituma niga nabi mu mezi ya nyuma sinabasha kubona bourse okay numva ndababaye ndabona mansi singiye kujya gusubira mu kugira ngo nge kurenuvye no kujya gusubira mu nki byose ndashaka mbabarira nshira inzira nge nkomeze bubwo kuko n'ubundi niwe nabona diplome nziza nta kazi ka ntaje ku mwarimu se no umu ade kumva ntago byumvikana byanga bikundisha kujya kwiga okay imana iranyumvira cyane giba natwe nagiye nkunda cyane ibi byose nagiye ngira imbere imana ko yabaye agaciro ndabisengera irabyumva none ngo na mva nahumutse amaso hayo mugabo witwa Minani Jean nawe ndamushimira imana iho mugisha muri ndi muri wa mbere te gutekereza nge ku ishuri se mu mafaranga arava hehe nibwo yanganije arantinyura we yari kugega kwinjira yiga imbere yanjye araniye ati ngwino wige bizakunda na mafaranga mfite buse nungu mbona aho birakana koraga nabwo ndashimira umuntu umu president akora yange twa Irene Imana imuhe umugisha mwinshi cyane Imana imuhe umugisha yaba yabibonaga bintu yabaye nk'umuvandimwe wanjye ni president akora yange kuva icyo gihe ginono umuntu n'umwubatsi komeye yakize kuri chancier ye ntacyo numva ndu munyeshuri uvuye kuri secondaire utazi ubuzima si ni mubeshye ntabwo nakubeshye ababyeyi bamfashe neza nimba ariko nibucura nsinzi ko nta n'ubuzima bubitwayibayemo cyane ntabwo nzi ubuzima bugoye cyane ngo hanze aramfata nshyira kuri shansi ati ntacyo mfite ntabwo guha kindi ngwino hano ubone igihumbi ubone ibintu nk'ibyo ngendagira abana ngenda mfite papasi amafaranga yose mpembwa ndayajyana ku ishuri kuko ndacyafite mu rugo aho mbasi nkodesha singire gute ndajya ntambi muri uwo mubare wanjye ariko kuko mfite ya ntego yo kugira ngo ya diplome ndashaka kuyisimbura please ndashaka kwiga yanemenye nyuma ko nagiye kuri kaminuza niba ubwira uzi ko ndi kwiga amafaranga uzayakura he ko nahembwa 2,000 ku munsi nkore yanze kumbwira umuyede direct ntabwo guterura ingorofani kugira gute bumva ntabwo byari kunyorohera ahubwo angira umushefu w'abayede papa Ines Imana iguhe umugisha angira umuyede w'abayede ndabahagararira nkabajya mbakorera imishahara nkabasuiva nkabakira mu kazi abakora isuku hariya bakora hehe mbashefu bakapita babayede eh oye pauri umuyede mukuru eh rero umuyede mukuru byaramfashije dore ikintu cyabayemo njye nkunda kuganiriza n'abantu nagize ikintu bita sacrifice umuntu arahembwa 2,000 ku munsi hagomba kuvaho minerivare please ku munsi ku mwaka ku mugihembwe tujya yishyura 160,000 ndakubwiye ngo niwe nibanga abantu benshi ntigeze mbashiyaringa nari yiranjaga ntabwo ndarya gasasitu nkashaka uburyo bwose kandi nkabikora ku buryo babayede batacishamo ijisho yego
aho mbere umuyobozi batabona ko ntagiye bo bagiye kunywa icyayi bagiye kugira gute ngiye nzi neza ko ninjye kuremo aya mafaranga yatagite ntabwo bigerweho ntiyaranja hari twagura ku Nyange rwa Rwanda rw'Inyange rw'19 harimo utwumba twinshi cyane nkashaka ahantu nyine nkasohokana nabo nkabagiye muri pause nkikoshesha nkaza kugaruka nkashaka icyuma nyo mwikingirana nkagenda nkasenga Imana Imana menya tageti ndiho Mama kati tujuwa haruwa yumenye. Uguna no, hani mani, mama ni mana shuwe kwa wana mchiza, na muvuza bisushoka. Ari kumini vitu nimu tukwa rwanje bwite nari umubwire wo kujya ku ishuri. Imana yara yumvishisha. Ni wana kuye, nyine gutangira gutinyuka kujya muri kaminuza. Ubwo nibwo minani yantinyuye ati ngwino wige ngwino wige njamo. Ubwo umwaka wa mbere ngize Imana bana warangije transcript rya ndayibona. Umwaka kabiri ngujyamo no nta kazi karahagaze. None nta namwe bivahe hari. Ndawiga ndashinyiriza. Nkanya mu bitaro nkarwaza mama ndibuka ko iki giye yavuze ngo yarware kwa Grand Serre kwa tante igikondo niga mu Iraq nigaga evening mba kuno byagendaga bana dutuye hano mu CSND niho mu rugo niho tuvuka niho mvuka kubona mvuye ngiye ku ishuri kumugoroba nkava ku ishuri rimwe na rimwe ko nabaga kenshi ndi mu rugo cyangwa se nkabyukira kwa mama igikondo aho arwariye ibumi igikondo na Iraq nkirirwa yo wenda tukaganira gomba kumuhanuriza byose kumukorera isuku ibintu bikomeye bibi nyine nkafatanya nabo na tante n'iki n'iki nkahava nkajya ku ishuri kuri Iraq ubundi nkataha hano kimihoro twigaga evening iryo joro n'amaguru ubwo ni uburyo ubundi buryo bwa kabiri nkaba niriwe mu hano mu rugo ndi gufasha ibyo mu rugo ndi gutunganya mu rugo n'iki byose nkahava nkabanza nkajya ku ishuri nava ku ishuri nkabuka nka ijya ikiye kishangura kibona kaje igikondo kureba mama kongera nkataha iryo joro ayo majoro yose habayemo uburyo bwinshi cyane bw'amarira no kubwira Imana no kumenya uko biri kose uko Imana iri kumwe nanjye birampuza birangora mu buryo bwinshi amarira menshi y'iryo joro ngendana nabyo ariko birangira n'ubundi mbashije kubaho kumenye neza neza ibyo ndimo nibyo ndi gushaka ni gushaka ishuri ako ndi no kugoza mama izo kingana nkazimenye nkitwarika ukinwe kugindi birangoye biramvuniye ariko byanga bikunda ngomba kubikora nkagira iyonje aho hantu cimi imana cyane kwanyumvishije rero ubwo rwayi niki niki magara frere yamaje kugenda uko mbaho mama tuba mu bitaro kuba mu bitaro tukamara nk'amezi nk'abiri tugataha tukabe kwezi kumwe tugataha none garafi gushije yamaje gupfa none ha please nigiye bireba minerivare ndako amafaranga yo kwa muganga nagize imana izanshuti nakubwiraga bakajya basura bakajya bagemura bakajya basimburana nyine bakafasha ariko tuje umusaraba ukaba uwanjye rimwe ndibuko najya ndara mfite nka examen nkarara ndi kwigira examen mfite ejo nkagenda nkayikora batayica rero nari ngarutse cyane ku kuvuga uburyo uwo mukobwa yabashe kwita kumenya cyane ko examen zanjye zacitse turaganira ambwira ibibazo bye nyine n'umubwira ukuri kwanjye byagenze gutya ko nabonye akazi ko kahagaze n'ikibazo cyabo mu cyo bamaje kukimenya nka korali bakizi nyine ko ndwaje mama bakajya musura no kwa muganga n'iki ariko atazi ibiri behind SK background yanjye ni mu kurwaza mama nibwo yabimenye tuganiriye rero noneho biramubabaza aranarira cyane bikomeye nyuma rero aza guhamagara abaririmbyi ntabizi ahamagara bose bakorana inama ntabizi arabasobanutse rero manira mubona dirije wacu dukunda kuko nikora rifite amateka we ntabwo ngivuga ariko nikora twagiranye amateka twavuye hasi cyane kugeza ubwo nahavuye tumaje gukora album y'amashusho DVD rwose arinjye dirije wabo bati muzi neza uburyo abana natwe dukorana tumukunda tugeze gutari kubura afite igikomere mutazi arabaganiriza bavure igitangaza urumva uwo mwaka wa kabiri wari urangiye nta minerva bigize ukwezi kwa cumi ku itariki 20 bo bafata initiative tumushakire minerva bafata perezida wa korali na perezida wa sep baricara buri wese baritanga hari n'umumama witwa mama Solange niyo mushimire yagiye gufata credit kuri banki y'ibihumbi 100 yongeranye nayo ngayo ndamushimiye ntabwo mfite uburyo nabashimira umutima wanjye n'imana turabiziranye ho sibyo ntabwo nabishobora nk'umuntu kubasha kubashimira ariko ndariko neza bari bakusanya amafaranga babona iki gihe 2020 nagomba gutanga 510 by'umwaka wose kugira ngo mbashe kubona iki kubona umwanya kubona amahirwe yo gukora deuxième session ibyo bizamini byose nakoze barabicaga barabiciye gukora deuxième session niyo mbere nsigaje kugira ngo mbashe kuba na passing none ushefa perezida wa sepu hamwe na korali barantwara abanyana kwa dafu batuye umuntu turamwishingiye bandika urupapuro barasinya bose turamwishingiye uyu munsi tubonye amafaranga 2020 andi mafaranga
tuguha ibyumweru bitatu mu mwamahirwe ko ageze misozo yagiye gutangira abashe kuzikora twebwe mu byumweru bitatu tujye kure ibishoboka byose amafaranga tuyabone barahamagaye barabimbwiye tujyanayo numva umwezero za kumubiri numva sanga ntago myumije nyine maje kwakira umutima wanjye ko nabwiye imana nagerageje gukoresha ya inscription nakoresheje no kunyije mu examen nari bishoboye narabikoresheje ahanjye hararangiye kandi numva nyuzwe warakoze kuma amahirwe kwinjira muri kaminuza nanjye nkabona ukuntu hameze numva nari yakiriye imana si cyo yarebaga rero ubwo byagize aho rero manjye na kwa dafu turabyemeza turanasinya sigarana intambara mu mutima mana abandi bantu bakoze umurimo wabo nk'uko nyine babishinzwe cyangwa se bitekereza nk'abakozi b'Imana nyiyongeye kuri za 12 ndabikora mu cyumweru cya 1 cya DZMS session nkumve rugiye ku munsi nakoraga za 3 kandi wibuke ko niga kuri session ya evening ndakora ikizamini kimwe kirangira bampa ikindi mana ubu ntije kujya expose none ubu akazi akazi kabo ntibari yatanzwe hagiye kugaragara no kubyiye kunanira urambwira ibyo bizamini ndabitsinda gute kandi kuma nkwamba ndi kuri ku mama ndi kwa mama ndi byose ngoma kubikora kandi ntabwo ndi ubona umwanya wa concentration ngo ni byambere umutwaro ngoma kuri no kugwara ngiye nyine ntabwo nibwire abantu ngo murekira ngo kubikora kuko bikoze nk'abantu nishuti zanjye twari tumaje kuri bahundaga cyane okay nje ndi kingirana mu cyo babwira imana mana rero ndereka ngushimiye ko nyine amafaranga batanze ariko ntabwo nyuzwe ahubwo numva mbabaye kuko urubanza rugiye kubavaho rugiye kuva kuri bandi bose rugiye kujya kuri nge uyu munsi nitsindwa amafaranga yabo bayatanze imaje ndagaragara gute nari mfite agahinda gakomeye mu cyumweru cyo gukora ibiyazami 12 niga informatique de gestion ibintu bikomeye n'amakode arimo bisaba kubitegura examen no kugenda kwikonsantra okay ndaje nabone niwo utangije kazi yako kuko bizaba nyine bitano mbwira imana ko bitakindeba ngiye kuri byo nshoboye gukora ubwo nkiyeranje nkavuga nti mama ndaje kumureba ninjoro mvuye muri examen ngiye nkabyuka mu gitondo nkirwa ku ishuri nkafata amasirabisi nkafata ibyo bizaba byakozwe ngiye nyine ibicupuri ibicupuri byose ntajya mu nguni kiga kuva mu gitondo kugeza nyinjiye muri examen deuxième session izamiye nka bitatu cyangwa bibiri nkabikora nkabirangiza kandi nkumva kumbojeje ku bintu byose bisa nkasohoka nkajya kureba mama ye igikondo kongera nkagara mu gitondo nyine igihe jonga nkagara mu gitondo byuke ku ishuri icyumwe kirarangira mfite ishimwe rikomeye izo resultats zasohotse mana we kuse ndabivuga ngo mbyumve resultats zasohotse nsanga izo deuxième session zose ahantu nagize amanota make nibuka nagize 12 kuri 20 nicyo kizamini nagize mu manota makeya ahandi za 16 15 narishatse ndibura ndabona wa mugambi w'imana kwerera cyagenda ku buzima bwanjye uracyagenda ku buzima bwanjye mpita nongera mbwira mama ni mama ni ukuri kose ongera wemere ko kurwara kwawe harimo ikintu imana ishaka gikomeye ubwo sindanyije uwo mwaka ari ubwo nabwo bavuze yarwaje mama yagize gutege gusipanda mu nyimirivare umwe muri ba bantu bize banarangije yitwa David nawe ndagushimiye David ndagushimiye ubyumve ara no arambwira ati rero ndashimana nyine muri korari naratsinze mwarakoze mane nkugije numva nawe ndarangije mwaka kabiri ndarangije sizongeye kwitega imitego kunya gusubira mu ishuri nta mafaranga reka ngomba nkamagara cyangaha nzakomeza nyuma nta kibazo rwose mwarakoze nta kibazo transcription nyina yibereka abashima imana wa mugabo David yakomeza aratekereza umwana akiri kumufasha aramamagara ati ngwino andika yakoreraga ikigo nari buvuge neza ati andika ibaruwa usabe wumve iki umwe wa mugambi w'Imana nabivuze cyane kuri kinga no mu rwego rwa mama yego rwose kandi birahuye cyane birahura cyane ati andika ibaruwa wandikire umuyobozi wanjye nubwiye yuko ukeneye ubufasha bwo kwiga muri kaminuza warimo kwiga amafaranga yose ateganya kwiga kugera muri mivare watanze kuri mama mama uramuvuza byaranze none akazi karahagaze uyu munsi nabwo gishobye kwirira muri mivare wanurangiza wa Nixon n'amafoto ya mama kuko uri kwa muganga rwaje mama ngiye none nibigira mu tujya mu nama ya finance nzabigerageza kubipushinga ndiye ko babyumva shibe imana yakoze ku mutima wagira ugira icya ndabibona buri abantu tugende mu nzira nuko gire housing ya manere hari manere uri iyo uri ndani ukwiye kumenya kwa igi turaganira ndabimubwira okay ati nzagusubiza ngo yorete ndayijyana ndayideposa byose n'iki n'iki ati nzakubwira nyuma ya 3 jours yaramamagaye ati ngwino usange ku kazi tuvugane kuri ya gahunda ndahagera noneho
uburyo bimbwiye muri njye numvise binyobeye arambwira se amafaranga asunda yaguha nayijyanira ku ishuri se ndareka se nk'uwo igice nzaguha ikindi gice ariko ibyo turi mu maso ye ndi amfase ye no njye nkagira ngo sinzi ibyo ndimo ndakomeje nyine ndamureba ndamutumbira mu maso arakomeza yivugisha gutyo arangije mva sinacyo mbwiye ati emane ngira inama nkore iki ati nkubwire rero icyifuzo cyawe baracyumvishije dafu yarabyemeje ati amafaranga tuyaguhe y'imyaka ibiri umva ukuntu byagenze numvise nta rugingo rusigaranye n'urundi ibi ngibi bikorewe njyewe numva ntabwo mbyumva baragiye baravuga ati n'umwana rero numva tugezanga gufasha abana muri primaire gusa aho tugurira indobo tugurira iki ugiye kuri kaminuza kuri secondaire wenda nta muntu bafashaga amafaranga 2018 yarabinyibwiri ati dufite abandi batwaye dufasha batoye bo hasi ariko ntawe twiye turengeza 2018 bahise bategura kumpa amafaranga y'umwaka wose 510 basi tumugerageza uyu mwaka yige turebe tuzongere turebe byarasize ngenda bari banza hari wenda hari kundi ari undi muntu bavuze ntazi reka turebe umuhungu none avate umwana nimbimuha ashaka kugenda akabanza agakemura utubazo twe akagera mu nivea nyuma amumva atizana konti yo ku kigo cyanjye 2510 twahitangiye rimwe umwaka wose njya na bordeaux ndibuka ngiye muri couvrement bavuze amafaranga yose bireka tukaba twayacuruza umva ntabwo wazi bagaranye nawe yakuye ikata tuyacuruze ibihu uyu ntabwo uzi kugira ubwenge utanga igihumbi kimwe cyangwa bibiri andi bandi yacuruza byarandire nawe ntabwo muzi aho bivuye mwakiri imyeri bari umwaka wose umwaka wa kabiri nawe izo ndi safe ubwo ni uwa gatatu nakuwa mbere uwa kabiri niwo wandi banyishyuriye ubona uwa gatatu ubwe ndi sefu ewa egizami yiyo mundi umva ndi purawudi nkakora egizami yanjye neza nkatsinda nkasohoka narimwe yigeze ngeze desemusiyo ewe mama wubiko nawe mbati njye nkakunda ngomba kugaragaza ko ndi kubyaza umusaruro nakomeza nkarwaza mama nkabikora n'iki n'abana n'iki byose ari ku mbuga ngo indi focus ikomeye ni ishuri hajemo inyoroshye noneho ubu mwaka nawe ndarangije urangiye nongera nshimira wa David please warakoze nta shimi nari mfite ibyo kumuha kuva ngo wakoze gusa nta bundi buryo nari mfite ko nta kintu nari mfite noneho aravuga ati wari mwarangije yego uzanzane transcript turebe ubwo rero maje kurangiza umwaka wa gatatu ntanga transcript ngo David yari yansabye nyine arangije noneho bankora ikindi kintu nanone gitangaza numva ndangije umwaka wa gatatu gusa hasigaye umwaka wa kane kugira ngo nsoze mushyira transcript n'undi kuko yari yansabye ndayimushyira sema warigenjeje kura neza ni byiza n'iki arayibika ngira ngo nta n'ikindi yambwiye nditahira aragenda n'ubundi abiganiriza ya timu ya finanse wa mwana twafashije n'ubundi ntabwo birarangira ku biri kose asigaje umwaka umwe arangiza byagenda gute twakora iki n'iki n'iki wumve ngo yongeye kumuhamagara nyine nyuma ambwira nyiri desizi yo bafashe barongeye bampa amafaranga y'umwaka kandi asigaye bongeyeho n'amafaranga y'igitabo 560,000 kuko igitabo ni 150,510 mana yanjye byarasize umwe ngo natangiye umwaka wa kane ibiryo suri sefu ari gukora ibintu bizamini bisanzwe nane birangije nkore igitabo rwose ku buryo bw'amahoro mbona ndangije kaminuza gutyo byumvikane nashoboze mbirinkinga n'urwego rwa mama kugira ngo iyo diporome mbashe kuyibona mbumva habayeho kubyendera kuko mfite ikibazo cyo kurwaza umubyeyi mbasha kubona ubufasha numva ni mu nzira nyinshi imana tuvuga imana igira zirenga ibihumbi ahari wenda mu burwayi bwa mama yes kuko ngo yari ko ari muzima na byakugorana byari kugorana tukakubitirira zari ariko kuri ubu ngubu bibaye otomatiki cyane niyo kenshi nindi kuganiriza nawe kugira ngo wenda mukomeze n'igihe gutema imana uba itari yagukiza nkuko nakuye diplome mu burwayi bwawe hari ikindi kintu cy'uwere tuzavana ntabwo tubizi impamvu utagukura ngo utugende uyu munsi impamvu utagukiza ngo uhite ukira none ahangaha byanga bikunda hari uburyo imana ishaka ikindi kintu kikankomeza yabivuze mama yamfashije kumurwaza kubera ubwo buzima bwo gukomeza kwiyingira imana no gutegereza ko imana uko biri kose yagerageje yuko ubundi yajya abivuga ntacyo wakora ngo wowe ubwawe ukemurire ibibazo wakwiyahura yego se kwiyahura biratuma bikiza ikibazo cyangwa biracyongera ngo noneho wa mutima wo kongera kwizera imana mama yamfashije kuwugira kuko niyo namuganirizaga igihe yabaga yihebye kuko twaganiriye ati nimba ufite ikibazo nsanga tuganire turire tugire gute ko ntitwisandaze ntitujye hanze tumenye ubwenge tumenye uko twitwara ibyo bintu akabizirikana yaba akeneye kurira yaba akeneye kubabara akampamagara haza akaba n'igihe
nkamutegira amatwi karira mu biganza byanjye kambira amateka mabashaririye byawe ndi byose ariko ngo ntacyo birangirira hano birangirira nuko bikose nukenera ko baratsonye ariko ugaragaze ukomeze kuzana ubwiza bw'Imana muri wowe ukondeze kundi Imana kuruta ibindi kuko ukomeze guhanga amasi ibibazo gusa biratuma abana yituka wigira ku rwego rwahituka rero niyumvoboye wongira usubi bikobaje nyine bikurize ariko ukomeze kuko kumente na ko Imana mukiri kumwe urebe na ko byiza yagukora yeri nyine nkagira nyereka ati sinabo ngi diplome ngo singize gukira singize mu nyakazi ibintu nk'ibyo eske kuba hano twaravye tukagira ngabi sineza y'Imana malerizuma ko wende ukibabara ariko sinimeze gukira ugasanga abashije kubyumva so iki kintu cyo gishimira Imana kiri kuri mama rero n'ubundi mu rugo rwawe bwose akomeza kurwara gutya nakubabwiye ukuntu ibitse byacitse ku kibuno ahantu hose kangirika kuburyo nta kintu intoki nta kintu abashije kwikorera yagize igiharwa n'ikibyimba mu itako ibyo kibyimba mu itako nabyo bintwara imbaraga twagiye kwa muganga kukibaga kumubaga mu diabetique cyari kibyimba kinini gisanga bwa burwayi busanzwe yagize igiharwa musonga kwabonye ni hafi barahabaza mwabibonye sibyo yigize igiharwa musonga urwara ambulance yamutwariye hejuru ari muri bombone byiyongera kuri bwa burwayi busanzwe yizwa ibintu bimeze nka ibintu by'uturyenge bituka mu maso bikamera nk'ibintu bigatonyoka uruhande rwose ugasanga watonyotse byose byagiye bisanga arwaye bwa burwayi byose nkabigendana nabyo ni inzira nyinshi cyane yagerageje mu buryo bukomeye ariko nshima Imana cyane ko yakomeje kumpagarika nk'umugabo ntagara umwanya wa Grand Frère udahari ntagara mu buryo bwose buje kugira ngo bashe kumutrekinga kubana nawe no kubagiza reka rero namushimire bikomeye mama hirya y'ubwo burwayi hirya y'iki byose yakomeje kuba umubyeyi iki kintu cyo kikora ku mutima wanjye urumva nagize umugisha mama abasha gutaha ubukwe bwanjye byari ibintu bigoye ariko nashatse uburyo nyine ubukwe bwanjye ko bwagenze kose birakunda abacuti banjye baramfasha bafite imodoka ubukwe bwanjye bwose mariage civil dote n'ubukwe nyirizina ubukwe bwose yarabutashye arabubona nishimwe rya mbere rikomeye nagize mu burwayi bwa mama mama rero hari ukuntu ameze Imana yamuremye mbishimira Imana afite ububyeyi bwo mu maraso n'umubyeyi pe iyo myaka yose amaze yicaye ahangaha kumva ko nabyaye kumva ngo nakoze iki ni ibintu ajuwa nyine nk'umubyeyi wumve ngo iyo nabyaye arantema ntabwo ushobora kubyumva usavuga ati aguhemba gute yicaye hano abigenza gute ejo bundi yamuhereje geste numva umutima wanjye ura ntabwo nabasha kwisobanura ahamagara ababyeyi b'inshuti ze bakuranye abo biganye arimo na tante arabaganirira ati ndashaka guhemba umwana wanjye nubwo ndyamye ahangaha ariko nzi neza ko ndi umubyeyi arabashaka amafaranga agiye kubona mbona bazanye koko bazanye umutaka byanjye byose bajya bakora byo guhemba iki kintu sinshobora kuzakibagirwa ngiye ndamutekereza nk'umurwayi uri hariya mpari kugira ngo njye musapoti mpari kugira ngo mufashe mpari kubw'inshingano nawe akaba yicaye hari bati uko biri kose ndacyari umubyeyi ibi bintu nibyo mbwira ngo Imana ibikora ifite impamvu ntabwo wamenya igituma ibikora gutya ariko nyishimira cyane uko tubabara ariko ushyiraho n'ubundi buryo bugaragaza ko ubuzima bugihari ko ni Imana tukiri kumwe iki kintu nyishimira mama cyane niyo mpamvu mama umuntu wese unzi azi ko mfite mama azi ko nkunda na mama mama ni inshuti yanjye magara ibyo bintu byose binyereka cyane ubu umuntu afite mpora nifuza iteka ryose kugira ko nange ko nteye n'ukuntu meze mbona nifuza ko umuntu wanjye atambura yambona mu mwanya kandi nabo tubanye bose baranze umuntu wanjye ntakwiye kumbura ntakwiye kwiganyira ngo afiringe ausence yanjye kandi mpare numva ngiye ku giti cyanjye mbereyeho abandi umuntu agomba kumererwa neza kugira amahoro y'umutima bigizemo uruhare kuba twamenyeye byonyine ni inzira ya mbere igomba kugaragaza yuko ngomba kugira umuntu rero ku rwego mama ni kurozinga wenda agigira igihe nko yabwiye cyo kugira amakrisi nk'ubu iki gihe mudusuyemo byari ibihe bigoye pe mama yamuhagaye ndi mu kazi atabasha kuvuga hari aho bigera bwa bushyuhe cya kintu cy'umunda byari ikintu azakonjogisiyo zidakora ahantu hose muri aritikirasiyo adakora akagira akabura umwuka akamera nk'umuntu uri gusamba hantu ubwe ajya fesinga urupfu akabona kuri mukundo urupfu none ya ntimba kuvuga ngo umwana wanjye niwe mfite wenyine yakeneye kubona amakuru n'iki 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 akumva ntifuza gupfa ntahari iki kintu uracyumva iyo ntimba ikazamuka agatekereza eric ari hehe ko numva kuko amaze kunsezera inshuro nyinshi kufiringa ko agiye gupfa inshuro nyinshi iki gihe mudusuye rero naje nsa n'uhuruye ku kazi mbere nasabye uruhushya narusabye ndi kuza
kuri baramwe ati noneho ari kuremba mu byo tutandukanye n'ubwo dusanzwe tuzi. Okay. Nta wundi mina ngo nakuye grand frère cya petit frère tigirayo ndaje. Ni njyewe. Urumva. Ubwo icyo naje kwa gatatu ni mugoro. Icyo je n'est mit rahan. Ubwo bintu iki icyo kenshi numva ko nta wundi mutima muzaniye just mutima. Yego. Nta temere kumaze. Kamuganiriza. Umuhungu wawe ndahari. Urababaye ndabibona. Ariko Imana iracyahari. Kamuzaniriza ubwo nkabaza nkambwira Imana kugira ngo mutima wongere kundi Imana kurutaho. Aha nibyo bihe nibi nibinaza. Bisange agire icyerekezo cyiza agira hajya heza nawe nabashe kugera kuri rwiza kubyumva muno humuzanira blood zisanzwe tugaranira amateka tukavuga nkubwira bona nkashaka n'ibyo kumubesha besha nawe akambira ibindi ubwo kuko azi neza kutuzera niko tugomba gukavaringa situation biragoye ariko nitwe tubanze kumanaging agahita aba updated agahita aza muri moto niwo muwasanze aseka araganira kubwira kumva kamema. Donc usibye uburwayi ubona afite ibyiringiro byo kubaho. Kandi ikintu kinkura nyimushimira. Kuba musiga nka musiga iminsi runaka ntabasha kumuganiriza ari kumwe na wa mwana wonye n'iki n'umusaza n'iki byose. Ari kubwe muri wa kagikire mu bindi byiringiro. Agakomeza gukura akomeza kwagwa akomeza kwizera Imana. Akumva ati nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima. Sinakwibuza ubuzima kuko mu buzima arahari. Urumva? Icyo kintu rero nakimushimira cyane uyu munsi murwaje muri situation murwaje mu bwo buryo kandi nzi neza ko iherezo uko bizaba kose nubwo ngiye mfite isengesho muri njyewe nifuza cyane ko Imana yamfasha agakira yamara gukira nanjye nkamufata nkamutemberana nkamufata tujye tubwira abantu iby'Imana yakoze nkamufata tujye kuri ibyiza akareba hanze turi kumwe tugendana uko umuntu ayicaye ahangaha ntagaze mu gikaro kwa meza inkoni ntiyashira ngo ajye kwiteruraho ntiyabasha kwitegereza ikirori cy'amazi kiri kure ntibishoboka ndigusaba Imana rero Imana izi ntambara zose twanyuzemo uburyo bwiza twifuza umunkirije nkamufata ukuboko nkabona kandagiye nkabona turagiye tugashima Imana mu ruhame rw'abantu abantu badusuye tukabashimira duhagararanye nabo numva ko ari uburyo bwiza bwa nyuma n'umutima wawe yatagende Mana urakoze ni ngubu turashima Imana yego kuko bigeze uyu munsi no kwakiriho byonyine nishimiye bikomeye kuba abona abana banjye bakaza bakamusura bakaganira bakamara irungu biranezeza kuba nanjye ngira umwe ntashye mu rugo ntashye iwacu kwa mubonye kumusura ni ishema rikomeye kuba ngira inshuti zikaba ati uvuka yanjye kwabereka ntajye kubereka amatongo ni ishema rikomeye nishimira Imana so uburyo Imana iri kwenteye n'ukomeze mu byiza byose ntunze mu by'Imana byiza yankoreye n'uko yampaye ababyeyi uyu munsi nkabona umva ko nanjye kubiri kose ndi kumwe n'umuryango mfite uwo naganyira mfite uwo nabwira nanjye mfite uwo mfite ya responsabilite wambwira iki wumva ko ni inshingano zanjye ngaye nguko hari ikindi rero ibyo wavuze mama arakomeye arashikamye mu mutima we umuntu w'inyuma Paul we yaravuze ngo ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma ngo arushaho ngenda agira intege ngo ariko umuntu wacu w'imbere arushaho gukomera mama mu kiganiro twagiranye bigaragaza ko afite imbaraga ndetse ngira ngo mu gikari turi kuganira ni box wa mugani mama aranacuruza kandi yicaye mama aracuruza ari hano aratekereza nkuko ngo n'ubungubu imikorere mu mutwe we arakora mutwe we ni muzima kandi bikagumya kugaragara cyane cyane manere rimwe na rimwe abantu barwaye igihe bahura n'igikomere cy'imiryango bahura n'igikomere cy'abantu babatererana umwana akamutererana umutwara akamutererana inshuti ugasanga baramunambiwe iki cyagiye kibakomeza cyane kugira ngo urusheho kumvana n'uyu munsi imyaka cumi n'ine yose urakoze cyane ndivuga cyane ku ruhande rwanjye navuze ngo hirya y'uko mama yarwaye n'iki n'iki ngenanyire ko ndisa ko navutse ku babyeyi ababyeyi bazima bafite ubupfura hirya yanjye cyangwa se ukomeza uyu munsi hari aho bikomokaho imico mfite hari aho bikomora nanjye mbasha gufininga nk'umwana wabyawe hirya y'uko yarwara akagira gute n'iki byose ntabwo mfite uwo mutima nta nubwo nawugira uko ubona muterana umutima wanjye ubwawo uko nteye ntabwo wanyorohera mama wanjye rero usibye kwibuka n'ibyo byiza bye ko twabanye tukiri abana tujye tuganira ari nabyo nzi ntangiye kumenya ubwenge ariko nzi twagiye tubana kwiza ariko njye umutima wanjye kuva nahubwize mvuga ngo yatangiye kuremba ndi kuri ndangira secondaire ntangiye kuba mukuru ndimo ndareba imvune grand frère yagiraga bari kumwe byagiye binyigisha
nange mfata icyemezo ni gisigaye nange ikino kivugomba kucyusa ni nshingano zange ntabwo mama ashaka gutarwa kintu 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 niyo niyo naba ndi muri crise imeze gute ndiranza jibere nka gutesha umutwa mu mafaranga ukakiranjuka rukumugenza mama ntaga niganyira ngo aratekeze mwanza kugira abana sha uyanza kugira yongira gutya na gutya byari kugenda gutya icyo kintu mu buzima bwanjye umuntu wese nzi azi ko ngirwanye ndwanye ko mama ashaka kwiganyira ati yonza ko afite nk'abantu nka batatu bane batanu kandi biranamwe baba bagoze gutya ntabwo biranamwe pe nshimira imana muri ngiye ngo kubona abana bose yagomba kubyara akumva ko bari muri ngiye iryo shyaka rero ndarifite nitaye ku iki cyose nitaye ubushobozi mfite cyangwa nafite abantu imana yampaye abavandimwe imana yampaye ku ruhande bagomba kumbera intwaro kugira ngo bashe gufasha mama akumva ko nawe yabyaye agategegurwe nk'abandi ndibuka ngo nyine umuntu inyuma gato kuna ndavuga imana ubukwe bwanjye ngize imana ngo abantu umubyeyi wanjye bugiyemo nawe akabasha kumva akabasha gutegera urugori n'abandi badamu bakamukikiza akavugirizwa impundu iki kintu nagishaka cyane kuko yari amaze kugira ngo kuba ku mutima we kumva nk'aho afite ari igicibwa ari umuntu utari umubyeyi nk'abandi bose yikiribabiriza ndabona agomba kugira ibyiringiro akaba mushyashya agakora muri muto ngaye ngoko turanezerewe cyane dushimye imana ko hari abantu n'ubundi bazakomezwa n'abandi yego maze kubona yuko ubutunzi bukomeye cyane si ubw'amafaranga ahubwo ijambo umuntu ashobora kubwira undi rishobora guhindura ubuzima bw'umuntu ibyo ndabyiringira cyane ijambo ribwira umuntu ngo komera rituma umuntu akomera koko cyane rakomera ijambo rivuga umuntu ngo uhaguruka ukomeze bizanemo umuntu ibyiringiro umuntu dukurikiye muri aka kanya kimwe mu kintu bagomba gukuramo muri iki kiganiro ni ugukomezwa yuko ibyo tubona nk'imisozi ni ukuri muri byo harimo igisubizo yego yego mama yabivuze ubwinshi bw'ibikugerageza ntibukwiye gukuramo ugomba kubaho yego iri jambo ryabifashe naryo ni byiza nshobora kubabara nshobora guhungabana nshobora guhana ibituma nagamburura nkaba nafite icyemezo nigeze mfata ariko reka twe gutanga icyuho mama yabivuze nabikunze cyane izana imana hirya kwizana imana wowe watuze umunwa umubiri wawe wishyiremo gukomera uti byanga bikunda n'ubu ntacyo bihindura ku buzima bwanjye ubuzima bwanjye n'imana bugenga kandi ntabwo nyibwira ngo mani bikore iki ngo yivumbure no kuko ntacyo ntibihindura uzaza nibifate mbigire inshuti yanjye kugira inshuti yanjye bintere kugira akanwa keza bintere kuvuga neza bintere kuba noneho nakora turi byiza kuko tuzi neza ko akanwa k'umuntu mu cyemezo kararema ijambo ry'imana ritubwira ko tutumana dutoya amagambo tuvuga rero akwiye kubamo ibyiza nk'uko nawe nowa nawe yabashije kunamba arihangana yo abakomeza kwihangana akomeza kubwira amagambo meza abamutoteza ati yari afite rezo yo kuba yakwivumbura no ku mana bagiranye ibihe byiza n'imana ariko kugeza ubwo umubiri we n'abana be byose bimushizeho n'umugore we akomeza kugira amagambo y'ibyiringiro yavuze ijambo rimwe nyenyeraho ngo kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho ku inyangamugayo iki kintu cyaramfashije ukuntu yavuze n'umubiri wanjye nawe ubura burundu imana ntizambone nk'inkundamugayo imana ntizambone nk'umuntu useless mama yavuze neza nabikunze ngo nta mpamvu kugira ngo dukoze imana isoni imana ibeshemo ko yakugerageje ko satani akagira imana ati muri salo twabishoboye no kugeza ubwo umuntu apfuye kugeza ubwo no ku munota wa nyuma koko nk'uko Sadoraka Meshaki na Abedenego bavuze ati nimuwudutemo n'ubundi no gupfa turemera gupfa byari bigeze aho batashaka guhamya ngo imana iraturinda ariko nitanabikora ko ni ubudahangarwa bwayo ni mu mbaraga zayo ni mu bushake bwayo hahandi atari bibwiye ngo urakora iki nitanabikora tugapfa tukayonga nk'uko muri bibibone turacyayiriye birakwiye cyane ngo ibigeragezo tunyura mu byo birahari kandi imana yemeye ko tubinyuramo ariko twumve papasi y'imana mu bigeragezo byacu ntitwumve cyane ngo imana iradutaye tujugunye mu bigeragezo no ahubwo idufatiyemo idutwariyemo niba idutwariyemo sasa reka dufokase ngo ikimana dushaka ahubwo duhe dufite amatsiko harya mana iki nikirangira uzakora iki harya mana ubu nzavamo hano umeze gute ibyo noneho ubigirire amatsiko bitumire rwa rugendo rw'ubugeragezo rugabanyuka yego iki kintu rero nibona tubana tugira mu nzira tugize gute menya ngo hari background hari ubuzima bujya buri inyuma umuntu agomba kumubera amabuye ahagararaho ntabwo bukwiye kuba ikigusubiza inyuma ahubwo mu mazi menshi uri kugenda bibi buye ahagararaho ukanegere hano ukanegere na hariya kurindi buye bigukomeze bijye gusubiza inyuma ahubwo murakoze cyane ni ukuri umuntu wese ukurikije iki kiganiro nizere ko azagirirwa
umugisha wo kongera kugira ibyiringiro mu mutima nk'uko nabivuze kandi nk'uko nyine ijambo ry'Imana rivuga ngo wacha mu muriro wacha mu maso ni kwanga ubyanze bikunze nuko amazi ahari n'uwo muriro uhari ariko nubica mu nzaba ndi kumwe nawe nzabana nawe nzagukomeza nzakubera Imana nzakuyobora iyo ni byo sesana n'Imana yavuze uko bimeze kose Imana iri kumwe natwe iri mu ruhande rwacu.